Guys, mumeze mute inshuti za Jean Paul TV Show? Uyu munsi noneho nabazaniye akantu karenze. Nagira ngo mbereke ukuntu wakumviriza umuntu ujya ukubeshya nka chéri wawe cyangwa undi muntu wese ushaka kujya wumva amakuru ye. Dore ukuntu uzabigenza: uzaza ujye hano bahamagarira, ukande *002#, ushyire kuri nimero ushakamo. Washaka shyiramo Tigo, Airtel, ushaka washyiramo MTN, bitewe na nimero ushaka izajya yumva ayo makuru. Tuhitemo MTN. Call forwarding service enabled, ubu ngubu turayifunguye. Ikintu tuzakora, tuzahita tuza dukanda **602*, kode y'igihugu. Kode yacu ni 25. Ikindi uzakora, uhita ushyiramo nimero ushaka kujya wumviriza. Uzahita uza ukande, tuyishyire mu 0723803982#. Hano icyitonderwa, uzongera ushyire kuri ya nimero yawe wafunguye. Call forwarding registration was successful. Ubu hano turangije kuyifungura. Uzahita uza uzamuke hano, hari akantu baba bagushyiriyeho akapu, uzahita uza ugakandeho. Uze ukande hano handitse call forwarding, utegereze gatoya. Wibuke gukanda subscribe, ntuzacikwe n'ejo ikiganiro, video y'ukuntu wabona aba followers benshi cyane kuri TikTok. Uzahita uza ukande hano, ushyiremo nimero ushaka ko izajya yakira ayo makuru. Tuze dukande akanyenyeri, kode y'igihugu 07917223, nurangiza ukande update. Twitonde gake birahita bikunda. Ubu tayari birakunze. Ubu ngiye kujya numva amakuru y'iriya nimero. Buri wese uzajya umuhamagara nzajya mpita mbyumva. Ariko kugira ngo urabyumva ugaceceka, kuko uramutse uvuze nawe yahita akumva agahita abihagarika, kuko ubu kwihagarika buri muntu wese abimenya. Noneho ubu ngiye kukwereka uburyo wabihagarika byose. Uzongera uze ukande #002#, ushyire kuri ya nimero. Utegerezeho gatoya. Ubu ngubu tayari byose turabifunze. Noneho ngiye kukwereka uko wareba umuntu nimba koko barabikoze, nimero yawe barasigaye bayumviriza. Uzahita uza ukanda *#21#, ubundi ushyire kuri nimero ushaka ijye yumva, uhite ushyira kuri iyo nimero yawe. Turebe call forwarding voice not forwarded. Hano barakubwiye ko nta muntu wigeze akumviriza. Iyo usanze hari umuntu wakumvirije, kugira ngo umuhagarike uzaza ukande #002#. Qualify successful. Ubu ngubu birarangiye. Ntiwibagirwe gukanda subscribe, ejo ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ukuntu wabona aba followers benshi kuri TikTok. Murakoze cyane, mwari kumwe na Jean Paul TV Show.